neza mwese abakurikiye Royal TV ntongeye kubasuza kandi ndabifuriza gukomeza kugubwa neza tugeze mu mwanya w'amakuru arambuye amakuru yo kuri uyu mugoroba agiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira Banki y'Isi yahaye u Rwanda inguzanyo y'inyongera ingana na miliyoni 43 z'amadolari ya Amerika azafasha mu rwego rw'ubuhinzi naho bamwe bakurikirana hafi imyidagaduro ndetse na nibirana na muzika nyarwanda baranenga uburyo abahanzi bajya mu ishanwa rizwi nka Primus Guma Guma Superstar batwaranwa ndetse ngo anahoraho impinduka buri mwaka guhindagura amategeko buri munsi uko umwaka uje buri saison ukwije kubganya mbibona nk'ikibazo gikomeye cyane cyo kutabungabunga ubunyangamugayo bw'irushanwa ntabwo mbishyigikiye nta n'umuntu wabishyigikira natwe urubyiruko ntabwo twabyishimira naho aba baturage bari mu cyiciro cy'abishyurirwa ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé ariko kuri bo ngo bakwiye guhabwa ubundi bufasha bwatuma bishyura mu gihe kiri imbere aho guhora bateza amaboko muri amakuru kandi turaza kujya hanze y'u Rwanda Yaya Jammeh wigeze kuyobora igihugu cya Gambia kuri ubu uri mu buhungiro muri Guinea Equatorial ngo agiye gutangira ibikorwa by'ubuhinzi ikaze ku makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezaho nanjye Innocent Mubunyi muri amakuru ndaza kwakira ibitekerezo byanyu murakoresha uburyo busanzwe nimero murimo kubona kuri screen watwandikira ukoresha WhatsApp cyangwa se ukohereza ubutumwa bugufi ibitekerezo byanyu turaza kugenda tubisoma amakuru ku buryo burambuye duhere hano mu Rwanda ihuriro ry'abanyarwanda kazi bari mu nteko ishinga amategeko FFRP bari mu gikorwa cyo kuzenguruka mu turere twose baganira n'abagore bari mu nzego z'ubuyobozi n'abandi bafite mu nshingano ngo harebwe niba hubahirizwa ihame ry'uburinganire muri gahunda zigamije guteza imbere abaturage abadepite bavuga ko hari byinshi bimaze kugerwaho kubwo amategeko yatowe arengera abagore kandi ngo biranakwiye ko hagenzurwa ishyirwa mu bikorwa ry'aya mategeko Fulgence Akizoera afite inkuru irambuye Akarere ka Kicukiro ni kamwe mu twagezemo n'aba badepite bageze ihuriro ry'abanyarwandakazi bari mu nteko ishinga amategeko FFRP abagize iri huriro basobanura ko amategeko menshi asubiza agaciro umugore yatowe uhereye ku itegeko nshinga n'andi mategeko ariko ngo birakwiye ko hagenzurwa niba ashyirwa mu bikorwa muri gahunda zigamije guteza imbere abaturage nk'uko bisobanurwa na Depute Rose Mukantabana umwe mu bagize iri huriro ya mategeko yose yanogejwe akavugururwa ivangura ryari rimo rikavanwamo ubu ngubu iyo bigiye mu bikorwa niko bigaragarira amaso ya buri wese iyo bagiye nongere ngaruke kuri za gahunda zinyuranye iyo bagiye gutanga inka muri gahunda ya gira inka nta vangura riza mu kubishyira mu bikorwa nubwo itegeko ryo ntaryo rishyiraho iyo bagiye kurobanura abahabwa akazi muri VUP nta vangura riza mu kubishyira mu bikorwa nubwo mu mategeko ntaririmo itegeko nshinga rirahari amategeko yandi arahari uburyo bishyirwa mu bikorwa uko babishyira mu bikorwa n'aba turi kumwe ku nzego zinyuranye bahagarariye nibo begereye abaturage bamwe mu baguri bari mu nzego z'ubuyobozi bemeza ko kugeza ubu umubare munini w'abagore mu nteko ishinga amategeko umusaruro w'ubwo bwishi bwabo ugenda ubageraho binyuriye mu mategeko atorwa agamije gushimangira ihame ry'uburinganire umugore adahejwe nk'uko byakunze kubaho kera abagore ngo bari mu nzego zose kandi bagerwaho na byose uretse bamwe usanga bakitinya wenda nko mu mirimo imwe n'imwe y'ingufu aba bakabiharira abagabo ariko nabyo ubusanzwe ngo baba babyemerewe iduhita Nyirahabimana Jane ayobora akarere ka Kicukiro ndebye nko mu nteko kuba abagore bahari n'umubare bagezeho ngira ngo hari byagiye bihinduka kubera yuko nyine bahari kuba abagore ari benshi mu nteko rero ni ikintu cyiza ku buryo twagiye tunabibona mu mategeko uko yagiye aza kandi akagira ibyo azana mu mpinduka mu mibereho y'abagore gusa no kubona nyine ari iyo mirimo baba bavuga batirasaba imbaraga nyinshi kandi turumva muri twe ntazo dufite ugasanga babaye bakeya ndetse hakaba n'uwo tubwira tuti hari umurimo ahanaha ku muhanda uyu n'uyu wajyayo tukawugwa ati uwo nguwo ni mu wureke ugasanga ko ari icyo kintu cyo kumva ko bisaba imbaraga nyinshi ese iri huriro ry'aba banyarwandakazi bari mu nteko ishinga amategeko ihuriro ririmo n'abagabo basanze uburinganire butubahirizwa muri izo gahunda zagenewe abaturage ibyagenda gute Depute Rose Mukantabana avuga ko habaho ubufatanye mu gushaka icyakorwa ni hagaragara ibibazo bituma bitakorwa neza uko byakagombye kugera n'ubundi turafatira hamwe ingamba nabwo
kuko ntabwo ari FPR izaza kubishyira mu bikorwa, ntabwo ari inteko ishinga amategeko izaza kubishyira mu bikorwa, ahubwo ni kubufatanye n'izi nzego zegereye abaturage buri rwego mu nshingano zarwo. Ibimwe mu bishimwe n'abagore ndetse binagaragazwa n'aba bari mu nteko ishinga amategeko ngo ni amategeko yatowe bagizemo uruhare, aho mbere nko mu gihumbi cy'umwana 1996 abagore bari 12 gusa mu nteko ku bagabo 70, ari nabwo aba 12 bashingaga iryo huriro FFLP. None ubu bakaba bangana na 64% by'abagize inteko yose. Ingero zamwe mu mategeko yakanamizaga abagore ngo ni nkaho umugore atari afite uburenganzira bwo kwandikwaho umutungo, ntabi yakwandikwaho abana, yewe yanaca umugabo inyuma agahanwa kurusha umugabo waba yabikoze, kugeza naho umugabo yajyaga mu butumwa akabwirwa ko yemerewe gutwara ibikoresho bye byose harimo n'umugore, bivuze ko umugore yabarwaga mu mitungo y'umugabo. None ibi byose kimwe n'ibindi ngo bikaba byarakuweho hagashyirwaho ibiboneye bose. Fulgence Akizwera, Royal TV. Akizwera, urakoze kuri iyo nkuru. Naho bamwe mu baturage batuye mu mirenge ya Munyinya nafumbwe mu karere ka Rwamagana bishyurwa mituelle de sante, barasaba ko bajya bahabwa ubushobozi bwabafasha kwishyurira mituelle de sante mu gihe kiri imbere aho guhora bishyurirwa. Bifashishije urugero abaturage babwa umunyamakuru wa Royal TV na Royal FM ko baramutse borojwe amatungo byabafasha kujya babona uko bishyurira mituelle de sante badategereje gukomeza guhabwa ubufasha. Jerome Munyentwari arakomeza. No gushoberwa ntuzi ko babinyemeza, nagiranye ntanka ntahini nta. Ukurikije iby'abaturage batuye mu mirenge ibiri yo mu karere ka Rwamagana afumbwe na Munyinya bavuga, wumva ko batishoboye nyamara babarizwa mu byiciro by'ubudehe bibasaba kwishyurira mituelle de sante, ubwisungane mu kwivuza mu rurimi rw'Abanyarwanda. Nta n'umwe muri bo ubarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kuko aba leta iba yarabishyuriye mbere, nyamara aba nabo bakomeje kurwana n'uburyo bwo kwivuza byanga kuko babarizwa mu cyiciro cya kabiri n'icya gatatu. Kugeza ubu umwaka w'ubwisungane mu kwivuza wa 2016-2017 uzasozwa mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka batagira ubwisungane. Ukutishobora kw'abaturage kwemezwa na karere ka Rwamagana ubwako kuko ariko katanze urutonde rw'abaturage bako bashyizwe mu byiciro by'abishoboye ku mpapuro, nyamara mu bikorwa n'umutungo batishoboye bigatuma babura ubwishyu bwa mituweli. Kuba tudafite sambo duhinga, kuba tudafite ubushobozi, dukwiye kuba mu cyiciro cya mbere. Cyangwa byakiriye mute kuba mugiye kwishyurirwa mituweli? Tubyakiriye neza, turishimye. Mu kubafasha umuryango Rwanda Legacy of Hope wabishyuriye mituweli y'umwaka w'2017 2018, nyamara nubwo abaturage bishimiye ko bashobojwe icyo batishoboreye ngo ubufasha ni uburamba kuri bo, bifuza gufashwa kuzifasha ubutaha. Ku bwanjye icyo nabona nakwifuza kugira ngo kimbeho ni uko nkakunera nk'inkunga wambwa ni nkabona agatungo nk'ako ngako, noneho wa mwana se akaza basohoka shakira utwatsi kandi nk'ubu mpagaze nka guca umwana wanjye mfite abana biga baramutse agize agatsinda n'ubundi kutsinda kwe niko kwicara hasi kuko mituweli ntaho yamujyana, ariko byuze afite nk'iryo tungo yavuga ati ubwo nsinze we ndandagura mu dukoresho. Ndifuza cyane wenda byahoraho kagerageza nk'uko perezida yigeze kutunyaga mitanu ayidutangirira byakanga ibyo byanze ngo biba byanze bikaba umwe, ariko rero ibyifuzo byacu niyo myaka itanu nk'uko Kagame yari yariduhaye nawe. Ibyifuzo by'abaturage b'imirenge yombi bishimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Fumbwe. Byoroshye cyane aho kugira ngo ubutaha uzagaruke kongera kumuha mituweli, ahubwo ubutaha ukagaruka n'uwagira icyo kwereka yagezeho anishyurira mituweli. Nabyo ni byiza bibonetse iyo mituweli bakayishyura, ariko tuba tunifuza ko umuntu ava mu cyiciro icyo cy'abatishoboye cya mbere n'icya kabiri ajya mu cyiciro cy'abishoboye ku buryo abasha kwishyurira. Rero numva habaye hari izindi mbaraga bikanyuzwa muri ubwo bworozi. Umuyobozi w'umuryango wivuga butumwa Rwanda Legacy of Hope avuga ko mu gihe ibi aba bagenerwa bikorwa basaba batari bagatangiye kubikora ngo ubu noneho bigiye kwiganwa ubushishozi. Mu muryango wacu twari dusikiye twari tutaragikora, ariko ubu tuzongera tuganire n'akarere turimo gukorana, noneho turebe icyo dukeneye twebwe icyo twifuza nuko umuturage rwose twamufasha kandi nawe agakomeza kifasha. Icyo rero tugiye kwigira hamwe turebe ikintu twakorera twabakorera kugira ngo nabo bashobore. Ese ni nko bajya baba ngo guha umuntu ifi mwigishe kuyiroba, ubwo rero nicyo tugiye gukora noneho nawe nabo tubone ko hari icyo bifashijeho ndetse birihire n'iyo mituweli batongiye kwishyurirwa.
mu mirenge ibiri ya Rwamagana, Munyiginya na Fumbwe hishyuriwe mituweri abantu bagera ku 120 binyujijwe kuri konti z'akarere ka Rwamagana. Ubuyobozi bw'uyu muryango nterankunga kuri abaturage buvuga ko bushobora kuzabaheraho bubishyurira nanone mu mwaka uzakurikiraho. Ubuyobozi bw'umurenge wa Fumbwe bwo buvuga ko uyu murenge utuwe n'25,000 muri bo abagera kuri 200 bakaba badashobora kwishyurira mituweri kandi bari mu cyiciro cya kabiri n'icya gatatu cy'ubudehe. Jehome Munyentwari, Loyo TV. Ni Loyo TV mukomeje gukurikira turi umwanya w'amakuru arambuye. Aya makuru n'ibindi biganiro byose tubagezaho umwana w'ikurikira munyuze kuri internet kuri wa eshatu akadomo Loyo TV akadomo rwa. Ushora kandi no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga Facebook, Twitter ndetse no kuri Instagram. Kimwe nuko niba hari amakuru yagucitse cyangwa ikindi kiganiro icyo ari cyo cyose cyagucitse cyatambutse hano kuri Loyo TV, jya kuri YouTube ushakishe Loyo TV official, icyo gihe icyo kiganiro uraza kugisangaho. Mu yandi makuru nkuko nari nababwiye mu ngingo z'ingenzi, bamwe mu bakurikirana hafi ibirebana n'imyidagaduro ndetse na muzika nyarwanda baranenga uburyo abahanzi batoranwa bajya mu ishoranwa rya Primus Guma Guma Superstar ndetse ngo anahoraho impinduka. Reka iyi nkuru mu kanya tuze kuyigarukaho, turabanza tujye mu makuru arebana n'ubukungu aho mugenzi wacu Felix Habineza yaduteguriye. Isi yahaye u Rwanda inguzanyo y'inyongera ingana $46 million z'amadolari ya Amerika hazafasha mu rwego rw'ubuhinzi. Amasezerano yashyizweho umukono na Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi w'u Rwanda yari kumwe n'uhagarariye Banki y'Isi mu Rwanda Yasser El Gamal. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Ambasaderi Claver Gatete avuga ko inguzanyo ngo izifashishwa mu guteza imbere ubuhinzi hakorwa ubushakashatsi ndetse no guteza imbere gahunda zo kuhira imyaka. Inyungu kuri inguzanyo ingana $75 million leta ikaba izatangira kwishyura nyuma y'imyaka 10. Tubibutse ko ubuhinzi bufata 33% by'ubukungu rusange bw'igihugu, no kuvuga GDP mu Rwanda, gusa abaturage benshi bakaba bakora uyu mwuga w'ubuhinzi. Mu yandi makuru, Banki ya Kigali kuri wa gatatu yatangarije itangazamakuru ku rwunguko rwayo mbere yo kwishyura imisoro mu mwaka wa 2016 rwageze kuri $30 billion z'amafaranga y'u Rwanda, ivuye kuri $25,700,000,000, bivuze ko rwazamutse ku kigero cya 16%. Ibi iyi banki ngo ahanini bikesha inguzanyo yatanze yazamutse ikava kuri miliyari zirenga gato 46 mu mwaka wa 2015 zigera kuri miliyari 35 mu mwaka wa 2016, zikaba zarazamutse rero ku kigero cya 25%. Umutungo rusange wa banki ya Kigali mu mwaka ushize ngo ni $638,300,000, ukaba wariyongereye ku kigero cya 13.7%. Ni Leo TV mukomeje gukurikira. Aya makuru turimo kugenda twakira ibitekerezo byanyu mukayandaza kugenda mbisoma mwohereza mukoreshe ubutumwa bugufi muratwohereza kuri nimero murimo kubona kuri screen, nayo ibasomera ni 07781463438. Ubutumwa bwanyu turaza kugenda tusoma mukanya, ariko mbere yaho reka tubanze dukomeze no mu yandi makuru. Bamwe bakurikiranira hafi ibya muzika nyarwanda ndetse n'abakunzi birushanwa rizwi nka Primus Guma Guma Superstar baranenga uburyo abahanzi bitabira irushanwa batoranywa ndetse n'uburyo hahora impinduka mu birebana no gutoranya bano bahanzi. Bamwe muri aba baturage babwiye umunyamakuru wacu ko babona hahoramo impinduka nyinshi cyane kandi ngo ntibumva impamvu y'izi mpinduka. Gusa urwego rushinzwe gutegura irushanwa arwo East African Promoters rwabwiye umunyamakuru wacu ko impinduka zose ziba buri mwaka ziba zigamije kunoza imigendekere yari no rushanwa. Tito Dusabirema afite inkuru irambuye. Ku wa gatatu w'iki cyumweru nibwo abahanzi 10 bagomba guhatana mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar icyiciro cya 7 bagaragajwe nyuma yo gutorwa n'ibitangazamakuru bikorera mu Rwanda. Kuri iyi nshuro umuhanzi udafite imyaka y'amavuko iri hagati ya 18 na 35 nta mahirwe namba yari afite yo gushyirwa muri aba 10. Iyi ngingo irebana n'imyaka umuhanzi agomba kutajya munsi cyangwa ntayirenze ni nshya mu bigenderwaho muri iri rushanwa ngarukamwaka.
bamwe mu bahanzi iyi nyungu yagizeho ingaruka basanzwe bari mu bagira abakunzi benshi ntibashimye ku ijoro ariko abakunzi ba muzika cyane cyane abakunzi b'abahanzi bakuyemo n'iribwiriza basanzwe banakurikira irushanwa bo bagaragaza kutanyurwa naryo ntabwo mbishyigikiye nta n'umuntu wabishyigikira natwe urubyiruko ntabwo twabyishimira Senderi yajyaga dusigira udukoryo ukabona abantu bishimye akenshi bamuvugagaho cyane nubwo yabatatsinze ngo akijyane wasangaga abantu bari kumuvuga Senderi umva kuri Senderi rero ni ikibazo ni kubera iki baba bafashe uyu mwanzuro mbere ese gumaguma yagiye kubaho bavuga ngo nibigira mu gihe runaka tuzagiraho ngo dukure abantu bakuze cyangwa se tuzamura abatoya MC Tino ni umuhanzi uririmba mu itsinda TBB ntabwo ashyigikiye ko mu bigenderwaho hatorwa abahanzi bagomba guhatana muri iri rushanwa rya Primus Guma Guma Superstar hazamo imyaka y'ubukure kubera iki talent Iman, talent doesn't take an you know nabwo imyaka nabwo you know wayigeranya na talent you know umuntu niba afite impano impano yo usazana nayo makanyaga afite imyaka ingahe haracyari kuririmba Jean-Tige Deo Ntirenganya ni umunyamakuru wakurikiranye ibitaramo byose bya Primus Guma Guma Superstar kuva yatangira amenyerewe mu makuru y'imyidagaduro avuga ko guhindura amategeko agenga irushanwa bya hato na hato bishobora kuba byatekerezwa nko guhesha amahirwe bamwe abandi bakayimwa yemera ko kumenyekana cyangwa se ubusitari bigirwamo uruhare n'uburyo umuhanzi nyirubwite yakoze ibihangano bye n'uburyo bikundwa na rubanda buri munsi itegeko rishya cyangwa se ibwiriza rishya ubona rifite abantu rishaka gutsikamira cyangwa igice cy'abantu runaka rishaka gutsikamira nabo rishaka gufavoriza ku rundi ruhande imyaka ntabwo ikora ubusitari ofet nta nubwo imyaka ishobora kubangamira umuntu kugira ngo ubusitari yarafite bugabanuke cyangwa se bwiyongere no abategurira irushanwa ntibemera na gato ko impinduka zikunze kugaragara mu gutoranya abagomba kuryitabira ziba ziri mu murongo wo guha amahirwe bamwe ariko yimwa abandi mu kiganiro yo TV yageranye na Mushyoma Joseph ukuriye East African Promoters urwego rutegurira irushanwa yagaragaje impamvu y'impinduka za hato na hato by'umwihariko ku ngingo irebana no gukumira abahanzi bari hejuru y'imyaka 35 n'abari munsi ya 18 Naje kuvuga ngo no gutonesha bamwe duheza abandi ahubwo nuko ni cyakiri nakubwiye ukwishanga rigenda rimara igihe ni kugenda haza ha amategeko no kurimita imyaka n'abantu twicaye cyangwa tutise ese icyiciro cyemerewe kuba muri iyi guma guma nuko tuvuga ngo n'abahanzi 10 kuko tuvuga ngo hagomba kuba harimo abakobwa cyangwa igitsina gore babiri ese imyaka yo yahagarukiraye tubona ko rero imyaka 35 ni imyaka umuntu ukora umuziki hari ikicyo twese tuba tumufatamo cy'umuhanzi mukuru umaze igihe muri kariyeri indi ngingo itavugwaho rumwe mu mitegurire y'iri rushanwa niyo kuba umuhanzi waryitabiriye inshuro eshatu yikurikiranya abatagomba kurisubiramo ku nshuro ya kane kuri iyi ngingo hari abasanga umuhanzi nk'uyu yakagombye gukomeza guhatana kugeza igihe atsindiye nyamara abategurira irushanwa bo bavuga ko guhabwa amahirwe inshuro eshatu zonyine aribwo buryo butuma irushanwa ribirushanwa koko muri rusange abakurikiranira hafi muzika nyarwanda basanga hakwiye kubaho amategeko ahamye kandi ahoraho agenga irushanwa bahamya ko bitabaye ibyo abahanzi ubwabo bashobora kuzagira igihe bagaha agaciro gake iri rushanwa rya Primus Guma Guma Superstar bagatekereza yuko nta muhi rushanwa ribafitiye bakaba bazageraho wenda nyuma yo kubitekerezaho nabo bakarifatira imyanzuro peut-être Tito Dusabirema Royal TV Tito Dusabirema urakoze cyane kuri iyo nkuru ndabyutsa ko rero turimo kwakira ibitekerezo byanyu ariko basabe ko muzakoresha ubutumwa bugufi mukoresheje nimero muri makona kuri screen kuko bari impamvu zaturutseho internet ntago irimo gukunda reka mbere yo gusoma ibitekerezo byanyu tubanze dukomeza no mu yandi makuru ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi UCL kiravuga ko mu myaka 10 ishize kimaze gufata ibikoresho bikwirakwiza amashanyarazi byibwe bifite agaciro ka miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda byinshi muri ibi bikoresho byibwa ikigo kivuga ko akenshi bigurwa n'abanyamahanga abo babikuramo umuringa cyangwa se kuivure mu ndimi z'amahanga bakajya kuyikoramo ibindi bikoresho batarinze bagorwa no kujya kwicukura Justin Kayiranga afite inkuru irambuye Ni kenshi ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi mu Rwanda gifatanije na polisi y'igihugu berekana abantu baba bafashwe bakurikiranwe ko kwiba bimwe mu bikoresho iki kigo cyifashisha mu gukwirakwiza amashanyarazi hirya no hino mu gihugu nk'ubito Stanley umukozi wa EUCL
avuga ko kuva mu mwaka wa 2007 bamaze gufata ibyuma byibwe bifite agaciro kabarirwa muri miliyari ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda. Ibyo tumaze kubara bimaze kugenda bifungurwa bifite agaciro ka miliyari ebyiri kuva mu mwaka wa 2007 nihubwo twatangiye gufata records ubu dufite miliyari ebyiri z'ibyuma gusa agaciro k'ibyuma biba byafunguwe. N'ubujuri iki kigo kivuga ko buri gufata indi ntera dore ko kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka kugeza ubu mu karere ka Musanze honyine mu mapironi ahifashishwa mu kugeza amashanyarazi mu baturage arenga 170 muri yo yasenywe n'abajura bayakuraho ibyuma nkuko bihamywa na engineer Nzamurambo Marcel uhagarariye UCL muri aka karere. Ni igenzura twakoze muri iyi minsi ishize ari naryo ryatumye dukora ngo dukurikirane ubu bujura turebe aho biri kujya. Twasanze hari amapironi arenga 176 yongeye gukorwa gusenywa kandi twari duherutse kubisana. Bivuga ngo rero ubujura bwo bumaze igihe kuko twarasannye no mu mpera z'umwaka ariko mu ntangiriro z'umwaka twongera kubona amapironi menshi yasenywe kuri urwo rugero. Byinshi muri ibi bikoresho byibwa iki kigo kivuga ko biba bishakishwa cyane n'abacuruzi b'abanyamahanga gusa ngo hari n'ibihita bikoreshwa mu gucura ibindi bikoresho hano mu Rwanda. Bikoreshwa mu bintu bitandukanye hariya mwabibonye hari ibyo basudiramo ibyuma byo gusya ibinyampeke bitandukanye hari ibyo bakoramo intebe zo kwicarwaho n'imashini zibaza imbaho ntagaraho gusa twagiye tubona n'abanyamahanga mu gihugu barahari baje bagasaba n'ibyangombwa bakabihabwa ugasanga bafite ibyangombwa byo gucuruza ngo ni scrap ariko ugasanga bacuruza ngo ni copa scrap ya copa kandi twebwe mu gihugu nta copa tugira ducukura aho kugira ngo ajye gushakisha aho bajya gucukura bikamutwara byinshi cyane agahitamo kugenda bagashikuza insinga zinagana zitwara ku mazu y'abantu ari zinyira mu kirere zinyira hasi ibyo bikaborohera kuko baba babonye kopa nyayo kopa itavangiyemo ibindi bitaka kopa iri pure. Ubu bujura bwa hato na hato bwibasira ibi bikoresho iki kigo kivuga ko ari byo bibimvano yo kwijujuta kw'abaturage aho baba bavuga ko amashanyarazi abatabagezeho nk'uko bikwiye. Nyamara kandi ngo amamashini iki kigo gifashisha mu gusakaza amashanyarazi yo ngo ntaba yahagaze gukora kuko ngo abayohereza amashanyarazi ariko agasanga aho yagombaga kugera ibikorwa remezo byaho byangijwe. Aha ni naho iki kigo gihera gisaba abaturage kuba maso bagafatanya mu kurwanya ubu bujura kuko ngo aribo bwa mbere bugeraho ingaruka. Justin Kayiranga, Royal TV. Ni Royal TV ukomeje gukurikira niba tuzatangiranye turi umwanya w'amakuru arambuye n'amakuru ushobora gukurikira unyuze n'ubundi kuri internet kuri www.royaltv.rw. Nkuko nabibabwiye muri amakuru turimo kugenda twakira ibitekerezo byanyu reka nyuze ijisho muri bimwe mu bitekerezo byahageze. Hari wavuze ngo hey ni Joseline Inyanza natwe ntitwishimiye izo mbogamizi ku bahanzi kandi tubashimiye amakuru meza mutugezaho. Undi yavuze ngo yewe mbega ibintu bibi ati iryo tegeko ryo gukumira abarengeje imyaka 35 ntago turishyikiye pe cyane ko bidashimishije murakoze yitwa Janet Arinyacyonga. Undi yavuze ngo imyaka ntahihuriye na talenti bareke uburiganya. Mugenzo undi aravuga ngo mwiriwe neza turashimira rwose igikorwa cyo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko arengera umugore kirimo gukorwa n'abagize itsinda rya FFRP. Ati hame ry'uburinganire turarishyigikiye cyane kandi nyakubahwa perezida wa Repubulika turamushimira cyane ku ruhare agaragaza mu gushyigikira umugore. Undi aravuga ngo abahanzi bajye bagerageza bahange ibihangano bifite inyigisho yari Gahanzi ari mu Gisovu. Undi wohereje ubutumwa yavuze ngo ati gumaguma ni ya avuga umwe mu bahanzi urimo kwita umwe mu bahanzi bazahatana. Undi ati mwiriwe neza nitwa byose ni Imana ndi mu Gakenye ibya gumaguma byo uyu mwaka biratoye pe. Ati kuririmba koko bijyana n'imyaka yubu yabaye ironda myaka kabisa naho abiba ibyuma bifasha mu gutanga amashanyarazi bo bajye bahanwa bikomeye kubera ko ari abanzi biterambere. Hani ubundi butumwa rero bwo kugenda buza mukanya bwose turaza kugenda tubugarukaho mukomeze mutwandikire mukoresheje nimero murimo kubona kuri screen zanyu. Reka ariko mbere yaho tubanze dufata akaruhuko gato tugaruke mukanya. Thank you.
cash. Kuzigama kwanje, inguzanyo zanje. Kanda kanyenyeri, rimu munani kabira kadirisha, winjire muri MTN Mobile Money, kufatanye na CBA, ubashe kuzigama no kuguza amafaranga kuri telefone yawe. Hamwe na Mokash, bira shoboka. Starting 1st and 3rd April, Rwanda Air connects you daily from Kigali to Harare and 4 times weekly to Mumbai. Book now and fly to Harare, a vibrant business metropolis and the gateway to Zimbabwe's breathtaking tourist attractions like the Victoria Falls, one of the 7 natural wonders of the world. Or escape to Mumbai, the prosperous commercial center of India and the gateway to enchanting attractions and a millennial cultural heritage. For more information, call 0788-177-000. Rwanda Air. Fly the dream of Africa. Neka tujye makuru avugwa hanze y'u Rwanda turahera mu gihugu cya Guinea Equatorial. Twakunze kubigarukaho makuru twagiye tubagezaho ibyaberaga muri Gambia aho Bwana Yajame yaje gutorwa ari yaje gutsindwa amatora y'umukuru w'igihugu ariko akanza akaza kwanga akaza kwanga ko yatsinzwe. Kuri ubu Yajame yahungiye mu gihugu cya Guinea Equatorial. Yabwiye itangazamakuru ko kuri ubu agiye gutangira kwikorera ibikorwa by'ubuhinzi muri kiriya gihugu cy'ubuhungiro yagiyemo. Vincent Nibizi yashyiye mu Kinyarwanda inkuru ikurikira, ariko anatubwira n'ibirana n'uko muri Sudani kuri ubu ngubu ishami ry'umuryango w'abongere rishinzwe kwita ku biribwa ryatangiye gukwirakwiza ibiribwa mu duce dutandukanye two muri iki gihugu twibasiwe n'inzara. Yaga ya Jamel ukagwirikwa ku butegetsi mu gihugu cya Gambia ngo agiye kwerekeza mu bikorwa by'ubuhinzi mu gihugu cya Guinea Equatorial aho yahungiye. Kuva tariki 21 kwezi kwa mbere uyu mwaka ubwo yageraga muri iki gihugu, Yaga ya Jamel ngo yahise ageza gahunda afite ku bayobozi ba Guinea Equatorial. Imwe iri mu mishinga afite irimo kwerekeza mu bikorwa by'ubuhinzi bitandukanye n'uko benshi bakekaga ko bazakomeza politiki anagerageza gusubira iwabo ku butegetsi. Igitekerezo cyo kwerekeza mu buhinzi kwa Yaga ya Jamel nticyaguye nabi abayobozi ba Guinea Equatorial, cyane ko ngo iki gihugu gimucumbikiye ngo gifite ubutaka bwera ku kigero kidasanzwe ndetse bakabara namaze kumwemerera gukora ibyo bikorwa by'ubuhinzi. Inkuru yo kuba Yaga ya Jamel yakwerekeza mu buhinzi kandi isa n'itagora abamuzi kuyumva, kuko ngo na mbere yuko ava ku butegetsi yari yagaragaje ko yiteguye kongera ingufu mu gace yakoreraga mu buhinzi kari mu majyepfo ya Gambia ahazwi nka Karnilai. Ibinyamakuru byinshi byatangiye kwibaza niba Yaga ya Jamel ugiye kwinjira mu bukungu bwa Guinea Equatorial azoherezwa mu gihugu cye igihe bizaba bikenewe, dore ko ashinjwa gutorokana miliyoni zisaga 8 z'amadolari ya Amerika kimwe n'ubundi butunzi yatorokanye nyuma yuko Adama Barrow yaramaze kurahirira kuba umukuru w'icyo gihugu cya Gambia nk'uwemewe mu buryo bwa demokarasi, maze uyu Yaga ya Jamel agahitamo gutoroka. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa ryatangiye gushyikiriza ubufasha bw'ibiribwa abaturage ba Sudani y'Epfo bazajwe bikomeye n'inzara. Amakuru aravuga ko indege z'umuryango w'abibumbye ziri kwifashishwa mu gusakaza ibiribwa kuri abaturage bagikomeje kwihanganira inzara, kuko bagenzi babo bamaze guhunga iki gihugu bakaba barahungiye muri Sudani ya ruguru ku birometero bikivuye ku mupaka uhuza ibihugu byombi. Inzara ikomeye iri muri Sudani y'Epfo ngo ifite imizi ku bibazo bya politike bihamaze iminsi ndetse n'izuba ryinshi. Imiryango myinshi y'abagira neza yatangiye kwageza ubufasha, ariko iremeza ko ubwo bufasha ngo budahagije hakurikijwe uburemere bw'inzara iri muri aka gace. Kugeza ubu nta mibare y'abamaze kuhasiga ubuzima kubera iyi nzara. Icyakora birakekwa ko hari abantu bamerewe nabi muri ibi bihe bitewe no kumara igihe kinini batarya ndetse batanabona n'ibinyobwa, dore ko amazi muri ako gace nabwo ari ikibazo. Ku ikubitiro ngo abaturage bari kugezwaho ibiribwa byiganjemo amavuta, amafu ndetse n'ibindi, kandi ubufasha bw'umuryango w'abibumbye buzakomeza ariko bitabujije ko n'abandi batanga ubufasha bwabo. Nibize urakoze cyane kuri aya makuru mu mahanga wadushyiriye mu Kinyarwanda. Turimo kugenda tugana ku musozo w'aya makuru, ariko nanone reka nongere ngaruke kuri umwe mu bitekerezo abantu barimo kugenda bavuga ku makuru turimo kubagezaho. Hari uwavuze ngo bisubireho bahindure iryo tegeko
avuga umwe mu bahanzi atarashoboye uyitwa Sibomana ari Kimironko. Undi ati kuri gumaguma batubabareye cyane iryo tegeko barikureho kuko imyaka ntaho ihurira na talent. Undi aravuga ngo mbere bari bavuze ko abagiyemo gatatu batazasubiramo, none Christopher na Dream Boys kuki babasubijemo wa mugani wa Bulldog? Harimo kata kabisa nitwa Didier ari Nyamirambo. Undi yavuze ngo leba na Bravani bamuvanyemo kwere, ashyiraho Smile arimo guseka. Undi ati hey abo bahanzi barababangamiye pe, yitwa Pass. Undi yavuze ngo nitwa Ingabire Kizito ari mu murenge wa Gashanda, ati abo bajura bangiriza ibikorwa remezo bazabakanire urubakwiye. Undi arinawe tugiye gusorezaho yavuze ngo yitwa Mamaraki ari Kicukiro, ati ntidushyigikiye icyo cyemezo na gato, harababirenganiramo especially avuga umwe mu bahanze, ntago ari ibanga yavuze Senderi. Ari n'undi butumwa rero abantu barimo kugenda bohereza, ubutumwa bwose ntago dushobora kubugarukaho kubera igihe dufite, muranyemerera abo tuntasomeye ubutumwa tubisegureho. Ariko kandi nanone nabashishikariza ko mwajya mwohereza ubutumwa tugitangira amakuru, kuko ubutumwa uko wabwagiye buza mbere niko tugenda tubusoma. Mbere yo gusezera reka mwibutse ingingo nkuru amakuru y'ibanza. Banki y'Isi yahaye u Rwanda inguzanyo y'inyongera ingana na miliyoni 46 z'amadolari ya Amerika azifashishwa mu rwego rw'ubuhinzi. Naho bamwe mu bakurikirana hafi bya muzika nyarwanda ndetse n'abakunzi b'irushanwa rizwi nka Primus Guma Guma Superstar baranenga impinduka zihoraho mu bigenderwaho mu gutoranya abahanzi bitabira irushanwa. Guhindagura amategeko buri munsi, uko umwaka uje, buri saison ukwije, ku bwanjye mbibona nk'ikibazo gikomeye cyane cyo kutabungabunga ubunyangamugayo bw'irushanwa. Ntabwo mbishyigikiye, nta n'umuntu wabishyigikira, natwe urubyiruko ntabwo twabyishimira. Abaturage bari mu cyiciro cy'abishyurirwa ubwisungane mu kwivuza mituelle de sante, ariko kuri ubu ngo bakwiye guhabwa ubundi bufasha bwatuma bishyurira mu gihe kiri imbere aho guhora bateze amaboko. Ku bwanjye icyo nabona nakwifuza kugira ngo kimbeho ni uko nkakunera nk'inyungu wambwa ni nkabona agatungo nkako ngako, noneho wa mwana se akazabasha gukashakira utwatsi. Wahoze ari perezida wa Gambia Yaya Jame yatangaje ko agiye gutangira ibikorwa by'ubuhinzi aho ari mu buhungiro mu gihugu cya Guinea Equatorial. Mu izina rero ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru bose bagize uruhare mu gutara no gutunganya amakuru, ndabashimira ko mudahema kubana natwe. Mwakoze cyane abohereje ibitekerezo, mwakoze cyane kandi namwe mwadukurikiye. Ni gahunda y'amakuru ni mu gitondo wa saa moya, hagati aho murakomeza kugubwa neza mukurikira ibindi biganiro bitandukanye bya Royal TV. Nanone niba usanze n'amakuru arimo kurangira saa sita z'ijoro ntaze kugucika. Njye ndi Innocent Muvunyi, ndabifuriza ijoro ryiza.